Akagabo wewe, ubwo nahoze nibaza nyine uburyo nyine waje mu hariya kwa Queen, ubwo byari byancanze. Dore ye ngubuki. Nyashi. Ubuki. Nyine buretse mbanze nkubwira, ase wajya ugabanya, tugiye mu mbaraga ntabwo wandusha, uri kumva? Dore ko n'ubundi yanaje. Ubuse Mavenge aramara kugaburira ariya matungo ye? Mana yanjye. Mavenge se ariya matungo ye nayo ndabona agiye kujya rwose amutesha igihe ya mwana we. Se Mavenge amatungo yarangije kuyagaburira? Mavenge rwose, Mana, niba kari agakobwa ubu atari kumwirukaho barigenda, ubu amafaranga araboneka, abakobwa babaye ishyano rwose. Uriya mwana ariko ndamugira inama, ntabwo nshaka ko ibi bintu agomeza abyirukamo rwose. Ntabwo nshaka ko Mavenge ibintu agomeza abyirukamo, kuko ntabwo bikeneye. Nakunda umukobwa umwe, ibindi byo gukomeza yiruka mu bakobwa ntabwo ari byiza kuri we, byagorana, ntabwo ari byiza. Ubu nyine babonye amafaranga abonetse, abakobwa reka da, abaye ishyano ryose. Mavenge, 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 naze mubwire aya makuru agiye. Mama ko ari kumpamagara, we ntabwo ari kubona ko ndi Umwana gukora. ntabwo abizi, ariko ndaje mbimubwire. Ndaje ariko mama. Turebe ukuntu Se mu tubigenza. kanya mama we, ndaje mutere story ibintu bimbayeho ngeze kwa musheri wanjye Keza, yishimye, yambwiye yuko ari buze gutaha. Sha, nanjye ubu ngubu ndishimye mama. Sha, igitoki cyanjye se bazampa ngahera nyikorere isuku? Ariko mwana we, haba harimo umwanda. Mbega ibintu we! Ubu nanjye byandenze, byandenze, byandenze. Se chéri wanjye we, ye se wamuhamagara, agiye kuva muri Amerika, yavuye ku ishuri yiwe, ibyishimo mwana we! Ah, mama, kanze, kanze pe, kanze, kanze nkuvugishe twumve ibyo ari byo, ngutere na story zirenze kabisa. Naje mama. Nese mama, bimeze bite? Ndaho mwana. Mvuye nyine Se igihe wagaburiye ingurube? Wapi, mvuye gukora amasuku kuri cya gitoki cyanjye. Ingurube se, ingurube byarangiye kare se. Noneho wari wabisoje? Ase noneho kanze nzane ikintu nicareho. Mama, wowe jya ubyihorera wumve ngo urugamba, uri kumva? Njyewe nkuzaniye inkuru zishyushye. Uzi ibintu byabaye? Ibaze yuko wa musheri wanjye Keza avuye muri Amerika, ateze indege, arimo araza. Reka da! Dore ni ukuri kw'Imana. Ibyo uvuga ni ukuri? Noneho nimba ujyana ndakubeshya, kankurahireho, niwe wowe nkunda. Yo, kandi wabona. Aya, noneho ikintu cyanshekeje, reba si ureba indege ajemo, ahise ayinyoherereza kuri WhatsApp, arambwira ati: "Ndi mu nzira, nsange nyine ngo nsange niteguye." Ariko se Mavenge mwana wanjye, ye ni byiza koko uwo mukobwa araje, ariko se bariya abakobwa bandi biragenda bite? Aya mama, ngewe nikundira Keza. Ntabwo uzi ko hari umukobwa wa wundi mukorana yaraye aje kunsaba ngo nkubwire mukundane? Wowe se mama? Yego, kumwe mukundana. Gigi se? Yego. Reka. Mana, yaje hano. Aya, mama, ngewe uriya mukobwa duhuzwa na business, umbabarire. Umva, yaje. Aya. Ni ukuri. Yaje se, yaje ameze ate se? Yaje yambaye iki? Yaje yambaye bisanzwe, araza aranyegera, nari nicaye, ambwira ko agukunda. Aya mama. Arambwira ngo nimbimufashemo, ariko ntekereje. Oya mama, ntabwo ibyo bintu bishoboka. Nakubwiye ko nkunda Keza, urabizi. No kugira ngo ngiye gukora ariya mahano n'amafaranga yose uko byagenze, no kugira ngo wubake iriya nzu iri hariya, urabizi situation zose twanyuzemo. Umbabarire, Keza niwe nkunda. Ahubwo mama, numvaga uri kumpamagara, wampamagariraga iki? Ibyo reka Naguhamagaraga tunabyihorere. nyine nkubwira ko papa wagiye kuza mu kanya, nawe ubimenye, ntabwo wari ubizi. Mama, ngewe cya papa si ubwo. Nuko mwana, none se kumva nta kindi twakora? None se ko ari we papa wawe, uragira ngo bigende? Mama, ngewe ndi Turamwirukana se mwana we? Nese basi papa ni umukire? Ah, ubwo se nimba ari n'umukire, ntabwo yamariye mu bagore? Wabibwirwa n'iki? Wowe nawe ibintu. Nese mama, papa suti basi mama mbwira basi nimba turasa se basi mama? Nawe urabyirebera kuba musa murasa, ariko se niba aje n'imyaka ishize yaragiye, mwana, turabigenza ute? Nyine ngewe ikibazo mfite, ubona mama, papa nyine yadusize turi batoya, uri kumva ngewe ndimo ndibaza nimba papa dusa. None nyine mwana wa, buriya abonye tumaze kugira ikintu tubona aragarutse. Mama, ngewe Ahubwo mwana wa, mube hafi, mube hafi. Buriya abonye dufite icyo dufite, urebye nuko yadusize n'imyaka dutaye, none baragarutse. Mama, ndi kumva agahinda kanyishe, papa araje. Ihangane. Basi wenda iyo ureka kubimbwira. Mbese ndeka kubikubwira, akazi kamubona byo biragenda. Basi wenda nyine nkigendera, mukaza mukavugana, njye nigendera. Basi wenda iyo uza kubimbwira namaje kujya kureba Keza. Ntabwo byashoboka nyine, urihangana, nta kindi twakora. Mama, ubu nawe utangiye kunsogota None se icyuma. tubigenza dute ngo nawe ngira inama? Ngaho babanje kumbwira ngo Gigi yaje kukubwira ko dukundana, none aho ngaho ugeretseho no kumbwira ngo papa araje, tumaze imyaka ingana gutya ataza hano muri uru rugo. None twakora iki se? Mama, nawe urambabaza. Mama, ihangane, nta kindi kintu twakora, urumva? Reka dupfe kureba byibura uko azaza ameze. Hari igihe azarahindutse. None se ko ari papa wanyu, muragira ngo nkore iki? Wowe reka kurira, ahubwo utegure ubari hafi, asange nta kibazo kindi ufite, Mariya yihanagura. Mbabarira, nta kindi twakora mwana wa. Mama, papa njye ndamwanga. Nimba uramwanga ariko Ndamwanga nta ndagarutse afite imico mwiza, wanamubabariye. Nta kuntu yamariye imyaka ataraza kureba umwana we Mavenge. Umva rero, ibyo tubyihorere, ahubwo ngwino tugenda ujya kwitegura. Sha, mpise nirukanka habe no kujya kugira. Ni wowe se? Umeze ute se? Cyane, sawa. Yiwe, ubwo nari nje iwanyu. Sha, arahari se ugira ngo? Sha, indege nyine yagize ikibazo mu nzira, ahubwo uyu munsi nibwo yari buze, ariko ntabwo yaje pe. Urabeshya, indege ye yagize ikibazo? Yagize ikibazo ariko. Si mama unteye umwaku koko. Mwakuze gute? Ibaze yuko mvuye mu rugo shamana. Oya, none si ibyo birarenze, ariko se niba utaje n'uyu munsi, benshi sasa. Ariko reka nkubwire, nese ubu ngubu ntabwo namusangayo wenda? Ahari se. Nimba indege yagize ikibazo se, ntabwo bahise bayikora? Yatubwiye ko yabisubitse. Sha, nyine yagize ikibazo indege, ariko nubwo itaje uyu munsi, ariko ejo si byiza. Si ubu Keza koko nzamugenze? Nose niwe wayishe? Keza yanyu, Mana, Keza ndamukunda. Uramukunda se? Uramukunda se nyine, niwe wayishe nyine, ubwo ngubwo ni uko byari byagenze. Nese ubu arambwira ati nze murebe, Ntabwo wanyumva. Numve ngo nta nubwo mpaye ubwatsi amatungo, nsi nzamuka niruka. Yesu we. Mama, ibaze yuko mama ambwiye ngo papa agiye kuza, ariko bitewe n'ukuntu nkunda Keza mpita nzamuka nirukanka. Sha, nyine ni indege nyine, nose uko atari we nawe ko atari we wabikoze. Mwanjye. Ariko ihangane, nimba ataje uyu munsi, n'ejo azaza, nani wowe uzaze nyine mu munsi. Basi reka njye iwanyu mutegerereze iwanyu. Yego, nose ubwo ukarara mu rugo se? Keza, ndamukunda. Nyine uramukunda, ariko Nshuti, my love wanjye, mwana wanjye. Nyine ubwo uramutegereza ejo. Ejo se ubwo nzihangana? Mwana, uzihangana nyine, none se? Urukundo rugiye kunsusa. Ariko Mana yanjye, ihangane. None se byari kugenda gute nyine ko nawe atari wowe wabikoze? Oya, kangende njye kumureba. Uru rukundo ruzagera kure kuko ninjye nawe. Dore ye. Meze mute se? Dore warabaye umuhanzi se? Iki cya kintu nabonye. Urasubiye. Warakuze. Urasubiye. Ubona wavuyemo akagabo keza se. Ushije nahavuye nagukarangiye mu rugo. Dore akantu kiba gakora akazi ko mu rugo, ubundi umuntu ngara gakora akazi ko mu Ase rugo. Reka mbanze nkubaze, garafure, wari bunkarangire mu rugo rutari urwawe? Ahubwo sha nuncika, ndakubona. Ntabwo uncika. Utuntu tw'utugabo nk'utu. Uko biri kose si uyu nguyu. Muri imbwa ese washakaga gushakana na Umugore wanjye. Queen? Nta, dore ahubwo. Washakaga gushakana na Queen ungana gutya, azi ubu Queen uba ubona yagukunda yiwe. Njyewe Queen nari naramukunze, ariko nyine nanjye byararangiye, nari ndi umukozi wawe. Ndaguhitana. Guhitana ndetse? Ari hehe aho? Ahubwo ndi kwibaza iki kiganza yiwe. Buranze mu rugo iwanyu. Mwese muba muri ibirara. Kintu sinidrede. Cyakoze muri kunyibagiza ibibazo nahuye nabyo. Huye niba dusigaye twebwe twe tudafite ibibazo. Njye nkeneye ahubwo reka nimba waramukundaga ari he? Uwasanga mwaramushimuse wowe na kariya gakobwa, dore ko mwese hari iwanyu murangiye sinjye mwizera. Byanashoboka. Aka gasore gakora kuri turiya mukobwa wigunyikururaho, gakora kuri uriya mukobwa wigunyikururaho. Stop. Biteye. Sha, utu tugabo se nawe? Njyewe si kimwana. Njyewe nari ndi nahoze nyine ntekereza kuri uru rusatsi rwawe ubundi. Kwikora muri dread wa kintu uri gukora muri dread man. Dread we shamana, urukundo ndagasi nese iki ngiki cyo ngo gute wakagabo wewe? Ubwo nahoze nibaza nyine uburyo nyine waje mu hariya kwa Queen, ubwo byari byancanze. Ubu washinyitse urayanika. Njyewe mfite ibibazo byanjye binsajije umutwe, murifata mukanshimutira umugore. We mugore se bashimuse? Uriya mukobwa cyagiye ubwa mbere ko naje iwanyu mwese mukamurakara mukamujya, nibwo mwebwe mubimushi none kaye katu naye katu yewewe. Ibyo nese Ntabwo ncika. bashimutse? Dore ubu ndi muri misiyo mbi. Bashimuse Queen Nta se hantu cyangwa ncitse. bashimuse ka kantu kawe kari gafite ubunyashi bujagaraye? Dore ye ngubuki. Ubunyashi. He ubuki. Nyine buretse mbanze Ubuki. nkubwira, ase wajya ugabanya, tugiye mu mbaraga ntabwo wandusha, uri kumva ntabwo? Ubugabo ntabwo ari ubutumbi. Ubwo ndi intumbi. Disapoza ko njye nari njyenyine. Nese kano ko kankoraho iki? Ahangaha iki muraho ngo yavuze rero? Si byo mba ndi kukubwira, ndebera nk'aka Ariko kagabo. se akagabo wowe wampima iki? Umva. Mwana. Njye reka mbanze mbabwire. Urabona wampima iki koko? Nyine mugiye mwimfatanya n'ibibazo byanjye. Ibibazo dufite biruta ibyo twebwe dufite turi guhiga umuntu. Mwa bahungu mwe, mwamvu basi mwumve imbere nigendere. Kuva imbere se? Mwumve Bakuva imbere ahubwo. imbere. Bakuva imbere ahubwo, wowe ugomba kutubwira aho mwambu. Asa njye ndi gutekereza ko aka kagabo kari mu bantu bashimuse n'umuntu mwari muri. Ni ahantu ducikira, dore ahubwo nawe namubonye nta kintu mwankoraho, ndabahitana buri wese. We nzahara warifashe wigira nabi, ntabwo urancika. Samuvaho nikomereza. Aho uri kujya? Katagucika. Mani. Niba ufite ibiro uburyo waducika. Nikure mbakubita, mani njyewe ndashaka. Ntacyo bitwaye, kuramo. Mani nabakubita bwa basi nyine mureke tubyoroshye. Urumva umaze kubyina. Bwa mureke nyine tubyoroshye, sibyo se? Noneho dore sibyo aho ngaho uri kuvuga ngo ninde wamutwaye? Si umukobwa aka nako ntabwo nkashyira amakenga, ndagakeka. Ase uri muranyeka yo? Turajyana. Uri mu kigo. Aya nanjye kureba iriya ndege. Ese ikigo? Ahubwo bugogi mubukura he? Nanjye kureba iriya ndege ni iy'abasirikare. Mwumve rero mbabwire, sibyo? Nta kintu Nyine uvuga ibintu ahubwo. reka tubyihorere, sibyo? Ari he? Ahubwo mwebwe muhiga uwabashinzwe. Uracyaba kuri kariya gakobwa cyangwa uracyaba kuri kariya? Njyewe narahavuye man, njyewe. Warahavuye? Ubuzima bwarahindutse, nsigaye. ugende uri umuhanzi. Wahavuye gute? Ukubitira agapasi ahubwo. Sigaye uri umuhanzi Getse wowe. ugende uri umuhanzi mwa bintu mwe, ahubwo mwebwe mwarasaze mbakubitira. Wavuye hari ahantu, wavuye ahantu. Narahavuye kera, man, narabanereye, warasaze. Aho nyumvira nuko. Njye ntabwo naguma ahantu nyine mbona bidaceka. Njye Queen nimba naramukunze nkamusaba ko twakikundanira akabyanga. Mve imbere, mve imbere. Ntaribi, man, mwebwe muri ba kadage, man. Kandi ndabizi namwisigiye. Birashoboka ko yaba ari aho. Ese uwo muntu uri gukomanga yaba ari we? Muraho neza? Yego. Ese ni mwebwe? Ni twebwe. Ni karibu, ni karibu. Yego, murakoze. Yemwe, muraho? Muraho neza. Yewe yewe. Iminsi myinshi. Kabisa pe. Iminsi ni myinshi, ngaho injira. Injira uwo uruhukiye aho ngaho. Murakoze kumva. Yewe yewe. Mwari muri aho ariko? Yewe, twari turi aho nyine gake gake, ariko nyine turi aho. Mwari muri aho ariko? Twari turi aho. Mwaturusha iki se ko twebwe izuba ryacanye? Yewe, natwe ni nk'uko, uretse ko wadusize n'uko ubwo wagiye ukadusiga, ariko Nanjye ubuzima turi amahoro njye n'umwana wanjye. Ubuzima nanjye reka buba bwacanze rwose, nturi kubibona. None se ugira ngo nubwo ubuzima buba bwagucanze nawe ntubwiteye? Ndashaka umuhungu wanjye. Umuhungu wawe se ko wamutaye, aho wamutaye imyaka ingana gutya? None se nturi nyina? Ngomba kumukubaza. None se nimba ndi nyina we, ntabwo uri se? Ndashaka umuhungu wanjye. Ariko se umuhungu wawe umubaza mu myaka umaze ugiye, ni umwenda wamuguriye, ni urukweto wamuguriye, ni iki wamuhaye? Ese byibura hari n'ikiro cy'ibirayi wigeze umuha? Urabaza iby'umuhungu wawe, ese ubundi uzanye iki? Ntabwo se ureba ko mpetse igikapu? Ufite amafaranga none? None se ubwo naba napfuye kuza gusa? Wambwiye ko ubuzima bwagucanze. Bwarancanze, ariko niba mbonye uburyo bwo kuza ntabwo bwancanze cyane ku buryo ngeze aho gupfa. Ngewe icyo nshaka ni umuhungu wanjye. Umuhungu wawe nibiba ngombwa uramubona, niba ngombwa ntabwo umubona. Nimba ukeneye umuhungu wawe, imyaka umaze ni myinshi, wakabaye waramurebye. Ngomba kumubona. Hari n'igihe yifuza atifuza no kukubona, kuko n'ubundi rwose arakwanze. Kubera iki? Imyaka umaze urayizi atakubona, dore ngo n'ubundi yanaje.